Uwo ntabwo abayizi ubundi Imana ishaka ko tuyimenya neza. Ishaka ko tuyimenya neza. Tuyimenye uko iteye imikorere yayo mu mbaraga za nicyo kizatuma kwizera kwacu kuzamuka. Ese uko kwizera ubundi umuntu yamenya neza gute Imana. Ntabwo bishoboka yuko wamenya Imana utazi Kristo. Rero bishatse ko ngako hari ibyo twebwe dushobora gushaka ariko bikaba byatuzanira akaga, ariko iby'Imana ishaka bituzanira ubugingo buhoraho. Binanadukomeza muri uru rugendo, bituma dukomera tugakora bya bindi by'ubutwari, ariko twebwe ibyo dushaka ntabwo byatuma dukomera, ahubwo byatuma uru rugendo tutaruramba. Ariko icyatuma turamba muri uru rugendo ni iby'Imana yonyine ishaka. Yarangiza tukatwoherereza umufasha, Imana ishimwe, itwoherereza umufasha ariwo Mwuka Wera, akadukomeza muri bya bindi Imana idushakaho. Yego. Bibiri kuvuga ikintu gikomeye cyane, bibiri kubwira ngo unesha. Yesu ni wabyivugiye abivugira muri Yohana. Yego. Ngo unesha nzamuha kwicara na data nk'uko nanjye nanesheje nkicara nawe. Yego. Uvuze ijambo rikomeye ngo unesha. Unesha. Kandi nta unesha intambara atarwanye. Rero burya iyo wamaze kumenya intambara uri kurwana nayo. Bibiliya yaratubwiye ngo ni mukenyere. Ngo kandi mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe. Bivuze ngo umuntu ubasha gutsindwa ntabwo aba yambaye za ntwaro z'Imana. Yego. Ariko rero hari abantu bitiranya intwaro z'Umwuka Wera n'imbuto z'Umwuka Wera. Yego. Ibi ni ibintu bibiri, ni ibintu bitandukanye. Biratandukanye ariko bifasha umuntu uri mu rugendo rujya mu ijuru. Yego. Kuko umuntu ashobora kugira izi impano z'Umwuka Wera, yego, ariko adafite intwaro. Yego. Wabyumvise. Bivuze ngo uyu nguyu ufite intwaro, nagira hasabwa kurwana, azarwana atsinde. Kubera iki? Afite intwaro. Afite intwaro. Ariko wundi ufite imbuto z'Umwuka Wera, nageraho agiye kurwana kubera ko nta ntwara afite azaneshwa, ntanga bafite naraswa. Nani cyo gituma Bibiliya yatubwiye ngo dukwiriye kwera imbuto, imbuto kandi burya za mbuto zizagaragara ariko twavuye no muri ya ntambara. Ubundi burya kuko ibintu bivuye muri ya ntambara ahanini bigaragara nk'ahari izo mbuto. Tubahe ikaze inshuti bakunze ibingororano, tubashimiye uburyo mubana natwe mudukurikira ibiganiro tugenda dukora kandi Imana se nayo tugaye ikaze. Meze neza? Meze neza cyane, ndashimira Imana. Uri mu mavuta, uri mu neza. Ndashimira Imana nta kibazo kabisa. Imana ishimwe cyane. Amen. Hanyuma uyu munsi tujya kuganira ku iyi topic y'insanganyamatsiko. Murakoze cyane. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko yacu igira iti ni iki gituma dukomera muri uru rugendo, cyangwa ni iki gituma dukomeza gukomera muri uru rugendo, kandi nyamara hari ubwo tudahabwa ingororano tukiri no muri ubu buzima. Yego, ndumva ariyo topic tugiye kuganiraho uyu munsi. Ndumva ari ibintu byiza. Yego. Kandi urumva ni topic ifite imbaraga. Yego. Kuko hari ababijyamo uyu munsi, ejo mu gitondo bakaba bivuyemo. Yego. Ariko noneho hari ikintu cyakwiriye gufasha umuntu gukomeza akaguma muri urugendo. Cyane ko turi urubyiruko. Yego. Muri iyi minsi urubyiruko biragoye. Birakomeye cyane. Ariko wari ukomeje ku kantu kavuga ngo hari abantu babitangira bagahita babivamo. Yego. Ariko burya ntabwo baba baramenye inzira bagiyemo, ntabwo baba barabanje kuyiga neza, babanze bayitondere, bicare bihe gahunda, ahubwo babaye nk'abandi babonye abandi bagenda, nabatireka tubakurikire tugende. Ntibazi iyo bagiye, babona bagenda ari nk'umunyenga gusa, ariko ntibazi intambara zibamo n'uburyo kiwazirwana. None se nta bamaze gusobanukirwa iyo bajya? Yego. Hanyuma nyuma bakaza gusubira inyuma. Yego. Kuko wari uvuze ati ntago babashije kumenya nyirizina aho berekeza. Nibaza se ntabamaze kumenya noneho aho berekeza, ariko kabone nubwo bamaze kumenya aho berekeza nyuma bakaza gusubira inyuma bakabivamo. Barahari benshi cyane. Barahari benshi. Kandi Bibiliya yaratubwiye ngo ni mukomere kandi mushikame. Hari igihe baba bakomeye bakibwira ko bakomeye, ariko ntibashikame muri bya bindi bakomereyemo. Ubundi birakwiriye ko ukomera, warangiza ugashikama. Intambara uhuye nazo za buri munsi, ibibazo uhura nabyo bya buri munsi, ukemera gushikama, ugakomeza. Mbese ariko ikintu gituma ukomera cyane, ukanashikama muri ibyo ngibyo,
hari mwuka wera rero iyo uzanye ibintu bya bibiliya uriya bibiliya ivuga ikintu gikomeye cyane ku mukiranutsi yego bibiliya ivuga ikintu gikomeye cyane ku mukiranutsi amen kuko iyo abatwamenyaga agaciro dufite niba uzikuru umukiranutsi cyangwa se ufite inzira z'igisiyoni mu mutima wawe cyangwa se wumva uharanira kuzajya mu bwami bw'Imana yego bibiliya kuvuga ikintu gikomeye cyane birakubwira ngo unesha Yesu ni wabyivugiye abivugira muri Yohana yego ngo unesha nzamuha kwicana na data nkuko nangi nanesheje nkicana nawe yego uburumva ikintu gikomeye kirimo aho ngaho uvuze ijambo rikomeye ngo unesha unesha kandi nta unesha intambara atarwanye rero burya iyo wamaze kumenya intambara uri kurwana nayo bibiliya yaratubwiye ngo ni mukenyere ngo kandi mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe bivuze ngo umuntu ubasha gutsindwa ntabwo aba yambaye za ntwaro z'Imana rero kugira ngo ube wabasha kunesha hajya za ntwaro z'Imana intwaro z'umwuka wera intwaro z'umwuka wera yego yavuze agakiza yaravuze ngo mutware agakiza ngo mutware kwizera nk'ingabo yavuze mu intwaro nyinshi tuzatwara ariko aravuga ngo noneho ni muzambare ariko rero yego hari abantu bitiranya intwaro z'umwuka wera n'imbuto z'umwuka wera yego ibi ni ibintu bibiri ni ibintu bitandukanye bitandukanye ariko bifasha umuntu uri mu rugendo rujya mu ijuru yego kuko umuntu ashobora kugira izi impano z'umwuka wera yego ariko adafite intwaro yego wabyumvise bivuze ngo uyu nguyu ufite intwaro nagira hasabwa kurwana azarwana tsinde kubera iki afite intwaro afite intwaro ariko wa ufite imbuto z'umwuka wera nageraho agiye kurwana kubera ko nta ntwara afite azaneshwa ntanga bafite naraswa nani cyo gituma bibiliya yatubwiye ngo dukwiriye kwera imbuto imbuto kandi burya za mbuto zizagaragara ariko twavuye no muri ya ntambara ubundi burya kuko ibintu bivuye muri ya ntambara ahanini bigaragara nk'ahari zo mbuto kuko burya inurwana intambara wowe ubwawe ntunesha ugatsindwa ikizavamo niki niki mwaro n'isoni kubera yuko utanesheje ariko mu gihe uzaba wambaye intwaro zose z'Imana uzahagara rushikamye none numara kunesha rwa rugamba uzahita utangira kwera imbuto uzahita utangira kwera ukomeye yego bibiri ivuga iki mu baheburayo ava ngo babonye isi cyangwa se biri mu isi nta kamara bifite umudugudu bari barimo ngo babona nta kizere rwose ufite hanyuma ngo bahita berekana yuko bashaka gakondo yego irushaho kuba nziza irushaho kuba nziza iyo bari batuyemo mbese ariko umuntu iyo umuntu avuze iyo gakondo nge ndushaho gufashwa cyane ariko baravuze ngo iyo baza kugira uburyo bwo gusubira inyuma bari kuba baragiye bari gusubira kuko uburyo bwo gusubira bwari buhari burahari burahari yego uyu munsi ushaka wa wafata umwanzuro uti ngiyewe nekeje mu ijuru ugacya mu gitondo wasubiye inyuma cyane ibyo biroroshye cyane nta nubwo biri kure ntiyago biri kure cyane kubera yuko ibisubiza abantu inyuma ni byinshi ni ukubera yuko barushijeho gukunda iyi si iyi si nidushuka kugira ngo dusubire inyuma ariko nyamara imbere yacu hari gakondo irushaho kuba nziza kurenza iyi si dutuyemo barabivuga neza mu baheburayo abantu noneho kubera yuko icyo gihugu bifuza yego ari cyiza kuruta aho bahoze niyo mpamvu batasubiye ntabwo bari gusubira inyuma kuko bari baramaze kumenya amakuru Imana ishimwe cyane kuko umuririmbyi yaririmbye ngo nkunda kumva amakuru amakuru y'umuro uri kuruha hatajya ari ibyago nubwo iyi si dukurura ikatuzana muri ibi ngibi tubona amamodoka amafaranga n'ibindi n'inzoga n'abandi bakiroha mu ndaya ngo nibwo buzima ngo bari kurya ubuzima basigaye bafite n'izindi mvugo z'iki gihe ariko nyamara hari gakondo y'iwacu irushaho kuba nziza kurenza iyi si turimo kubera yuko niko umuririmbyi yari yavuga ngo njyewe nkunda kumva amakuru iyo udafite ayo makuru ariko reka tubigorore neza amamodoka n'inzu n'amafaranga ni byiza ni byiza ni byiza tukiri muri iyi si ni byiza binadufasha umurimo w'Imana niyo murimo w'Imana ni byiza kuba ubifite bikagufasha kwagura umurimo w'Imana yego ariko nanone ukaba ubifite nazirikana yuko gakondo atari hano mu isi yego
Ukono ntagari hano mwisi ikuko ngo iwacu si hano iwacu ni mwisho. Iwacu ntagari hano. Iwacu ni no dusiganirwa. Ni na byiza neza yuko wowe ukwiye kumenya ngo nibyo bintu ayo mamodoka ayo mafaranga ni meza kuba yafite. Ni meza pe atuma umuntu agera aho ashaka kujya byihuse atuma dukora umurimo w'Imana neza ahubwo ikibazo niba abantu bashaka kubyayisha ibyirari ryabo niho bitangira kuba bibi ugushatse kuvuga bashaka mbese guhaza irari ry'umubiri niba afite amafaranga arayagura inzoga n'indaya niba afite amafaranga arayajyana mu rusimbi nta kintu ari buze kumarira umuryango uyafite amafaranga ugafasha inshuti zawe n'abavandimwe abantu bakwiyamazuka batabara ni byiza waba ufite ukamodoka kawe abantu baguhamagara ati ngwino twageze ubukwe ni byiza ukabafasha abapfushije ukabafasha kujyana umuramba aho ugomba kugera ibyo ni byiza ariko twibuke neza yuko hari n'abantu baba bafite ayo mafaranga n'izo modoka icya mbere ntibyaturutse ku Mana uburyo babibonyemo byaturutse mu bushake bw'Imana ntabwo byaturutse mu bushake bw'Imana uko umuntu ashobora kubibona biciye mu zindi nzira yego ari naho hamwe bijya bituruka ku bantu bamwe bakabeshera Imana bakajya no kuyishima ariko atari itanakwiye gushimwa muri ubwo buryo akuba ngo ndashimira Imana ko yampaye kandi atari yabimuhaye azi neza yuko wenda yagiye kuraguza bakabimuha azi neza yuko yatanze igitambo akabona amafaranga n'amo modoka ariko yarangiza agashinga akajya mu rusengero akavuga ngo ndashimira Imana yampaye amafaranga aho ububeshye Imana ariko abari kubeshyera Imana arabeshyera Imana ubuzukore si Imana ntabwo Imana yabimuhaye si Imana yumuhaye yego ariko rero ijambo reka tubwira ngo abazi Imana yabo bazakomera amen abazi Imana yabo bazakomera bazakomera niyo bageze ku munsi mubi burya barakomera ari bya bindi biri muri Zaburi yego niyo bageze mu niyo bageze mu gikombe kitwa bag amina ngo bagihindura ahantu hamaso ngo imvura y'umuhindo ngo igende cyambika imigisha Imana ishimwe cyane ariko cyagikombe bura ngo cyari kibi cyane kiriya gikombe ngo cyari kirimo intumbi kandi wari ubizi neza yuko abisiraheli nta warebaga ku ntumbi ngo bari barafashe ngo izo ntumbi bagenda bazishyira muri icyo gikombe ngo kugira ngo abisiraheli batazakinyuramo ngo bajya gusenga ku rusengero rw'iwabo barangije ngo kugira ngo batazabacika babatega izo ntumbi zose ariko Uwiteka umva ikintu ajya akora ngo niyo bageze muri icyo gikombe ngo Uwiteka ngo yagushije imvura ngo ari nyinshi ngo izana isayi izana ibyatsi runda irangije irakukumba ijyana epfo bishatse kuvuga ngo umugambi wari wateguwe no kugira ngo bere kubona inzira bacamo bagiye gusenga yego ariko kubera ko Imana ireba n'imitima y'abayishaka ikagenda ikuraho inzitizi zihari yego niba Imana ireba ko kutagira imodoka byatuma utayishaka yego cyangwa se iyiguhaye byatuma urushaho gukorera Imana yego Imana izaguha imodoka ariko niba umukozi w'Imana Imana ikabona ko niguha akazi uzahita uyivaho ndakora hera akazi uzabona mbo Imana ikora uko ishaka mu bumana ariko urumva ikintu cyabaye iyo mvura ntitwari tuzi aho yaturutse ariko Imana irebye mu mitima yawe kubera ko nicyo gisubizo cyagombaga kuko uyu mwese aye ntabwo yari kuza ngo aterure intumbi ngo ntibishobora ntabwo yari yemerewe no kuyireba no kuyikoraho no kuyegera ntabyemerewe hanyuma Imana rero kubera ko yo ishoboye byose igusha imvura Imana ishimwe cyane Imana ishimwe nicyo gituma rero abazi Imana yabo nicyo gituma ryaje amarivuga ngo abazi Imana yabo bazakomeje barakomeje kuvuga Imana mu mitima bayinginga ko bari bayizi yuko ishobora byose Imana ishimwe ariko umuntu yabazi Imana agahura n'akagerageza gatoya ugasanga none ahindutse nkuru utarigeze kwimenya uwo ngo ntabwo abayizi amaganya uwo ntabwo abayizi ubundi Imana ishaka ko tuyimenya neza tuyimenye uko iteye imikorere yayo mu mbaraga za nicyo kizatuma kwizera kwacu kuzamuka uko ubundi umuntu yamenya neza gute Imana ntabwo bishoboka yuko wamenya Imana utazi Kristo Yesu yaravuze ngo nta ujya kwa data nta mujyanye kuko Yesu niwe rembo Yesu niwe rembo ushaka kumenya Imana nyura muri Kristo niwe bugingo yego hari abantu bafashe imyanzuro ariko bafata imyanzuro myiza ishingiye kuko bamenye Imana yego bivuze ngo niba umenye ko Imana ishoboye byose niba umenye ko Imana
ariyo igenga igena ibikubaho mu buzima bwawe ari bibi cyangwa ari byiza yego ntago zigera subira inyuma kuko ibibazo bizaza ariko ukomeze ugire ute ukomere ukomere yego ibyiza bizaza ukomeze ugire ute ukomere kuko hari n'umuntu ubona ibyiza agahita yibagirwa imana cyane rwose cyane rwose ariko umuntu aratangaje kuko ubundi reka nkubwire umva neza aba yarafashe igihe asengera ibintu byiza yego imana rwose ikamwumva yego ariko yamara kubona bya byiza agahita tera imana umugongo ubundi reka nkubwire uyu muntu wasekeye iyi mana ifite ibintu kandi bigenera abantu bayizera yego kandi hari n'igihe biduhereza atari ukwitwanze hari n'igihe bitwima atari no kwitwanze hari igihe biduhiri kutugerageza hari n'igihe biduhari gusoza isezerano uhise unyibutsa akantu kavuga ngo hari igihe twe tuba dushaka yego hari n'igihe tuba dukeneye yego uri kubyumva neza bivuze ngo yego ntabwo Imana izaguha ibyo ushaka yego Imana iguha ibyo ukeneye. Iguhereza ibintu ukeneye kandi ibone izabona izagira mwinyuma. Imana iguhereza ibyo ukeneye. Kuko mu byo ushaka. Mana sereka ngo ibyo ushaka. Wo ushaka n'ibyakwisha. Ushaka n'ibyakwicisha. Ariko Imana yo ibireba. Yego. Ikareba. Ibyo ukeneye nibikugira umumaro. Yego. Muri byo ngibyo rero nta kizakwica kirimo. Yego. Byumve neza. Niyo mpamvu rero mu byo usaba ntago ariko Imana byose biguha. Ntago ari uko idafite ubushobozi bwo kubiguha. Ahubwo iravuga ati nimbimuha. Yego. Harimo n'ibyamwije. Yego. Warumbwiye ikintu gikomeye cyane. Urambwira ngo ngiye ubwanjye hari ibyo nkeneye. Hari nibyo nshaka. Nibyo ushaka. Ariko hari igihe nshobora ngewe gushaka ibintu. Bikaba byanyicisha cyangwa bikaba byanyica ariko Imana yo ariko wumve na Yesu ukuntu ari umuhanga Yesu yasenze isengesho aravuga ngo noneho mwami Imana ibyo ushaka aba ari byo biba hano mwisi nkuko biba mwijuru rero bishatse ko ngako hari ibyo twebwe dushobora gushaka ariko bikaba byatuzanira akaga ariko iby'Imana ishaka bituzanira ubugingo buhoraho binana dukomeza muri uru rugendo bituma dukomera tugakora bya bindi by'ubutware ariko twebwe ibyo dushaka ntabwo byatuma dukomera ahubwo byatuma uru rugendo tutaruramba icyatuma turamba muri uru rugendo ni iby'Imana yonyine ishaka yarangiza tukatwoherereza umufasha Imana ishimwe itwoherereza umufasha ariwo mwuka wera akadukomeza muri bya bindi Imana idushakaho naho ubundi Imana iratwumva yusenze irakumva yego kabone nubwo byo usaba byose atari ko bisubizwa nubwo atari ko byasubizwa ariko twabisobanuye ko yego ibyo usabye byose cyangwa ibyo uba wishakira yego ntaga ariko byose nabya kugira umumaro byangirira umumaro yego ariko Imana ishimwe yuko itumenyera ibidukwiriye bizanadukomeza muri uru rugendo Imana ishimwe cyane rero umwa muntu bango maze ngo imyaka 10 oya nta gusazira mu byagakiza oya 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 ikintu sinakibona ibyo ukeneye uzabibona ibyo Imana igushaka bitaragusohoraho Ntabyo kuvuga ngo urambye mugakiza ngo ni wowe uzi gusenga cyane ngo ni wowe oya hari umurongo Imana yashyizeho kandi buryo ikindi kigereza kuri ibyo Imana ijya yumva ubushake bwacu cyangwa se ibyo twifuza ariko biganisha ku by'umurimo w'Imana cyangwa se byatuma abantu oya bisobanuye neza ni ukuvuga ngo mu byo tuba dushaka yego Imana irobanuramo ibyo dukeneye Imana irobanura ibyo dukeneye mu byo dushaka yego kuko niba ushaka ibintu 30 Imana ibona ko ukeneye ibintu 20 yego iraguhamba byanashoboka ko ishobora kubonamo 3 oya ushobora no kuba ukeneye ibintu 30 wewe kumva ushaka ibintu 30 ariko Imana ikasanga ukeneye ibintu 50 yego byanashoboka rwose iyi Imana irihagije kandi iyi Imana twamenye twebwe nubwo tukiri urubyiruko ariko hari ibyo tumaze kuyimenya agato mu byo tumaze kuyimenya ntabwo turayisobanukirwa ntabwo mvuze ngo twamaze gusobanukirwa Imana ni bya bindi ngo nta muhanga oya nta muhanga muri uru rugendo ahubwo tumaze gato mu byo tumaze kumenya
dukimaze kutwihishurira dutuma tugenda turushaho kuryoha batavuga ngo twashimira Imana twabashe kumenya ubwiru bwayo kuko hari abakiri urubyiru azi niyo byerekera cyane ku buryo utanamubwira ngo abyumve ariko tujye tubasabira Imana nabo ibihishurira ni kumuririmbya ari njyavuga ngo njya ninginga Imana ngo ikwereke Yesu umwakire nawe twashimira Imana twebwe twamaze kumenya iby'ubwiru bw'Imana ariko n'urundi rubyiruko turarubwira ruriya rubyiruko ruri kutureba nabo rubyiruko ngo Nimwe mbaraga zubaka kandi vuba. Nimwebwe mbaraga z'igihugu zitorero z'umuryango nimbaraga zikubaka ku giti cyawe. Reka gupfushiza mbaraga ubusa. Rero twabagira inama kugira ngo nabo nibumva ijwi ribakomanga mu mutima. Ntibazarinimire. Reka gupfusha ubusa iryo jwi n'uwamaze kumenya Imana n'uwamaze kuyimenya narushaho gukomera gusenga birakomeje gukiranuka birakomeje yego kuko nudabasha gusenga ntukiranuke hari umuntu usenga monami akavuga pe kandi gusenga no kuganira n'Imana ariko senga ukiranuke numara gusenga ukanakiranuka Imana izakorereza umufasha ari wo mwuka wera agukomeze muri urugendo kugira ngo urusheho kugira intumbero ya gakondo twenda gusingira vuba hangara nubwo tutabona ibyo dukeneye tukiri muri iyi si ariko hari ikidukomeza oya nubwo tutabona ibyo dushaka tukiri muri iyi si ariko ibyo dukeneye turabibona Imana igenda iduhereza ibyo ubona byadufasha muri urugendo ariko hari yindi gakondo turi gusengira vuba hanga hariyo turi gutumbira twenda gushyikira vuba niho dukura imbaraga zo kuba tuguma gukira Imana ishimwe cyane rero tudafite mwami Yesu natwe Satani yatumira bungure ariko natwe kugira ngo turusheho gukomera turabagira inama mwebwe mudukurikiye turabahugura turabigisha turabinginga kubwa imbabazi z'Imana natwe turi kwinginga Imana turusheho kudukomeza muri uru rugendo dukomerezwa n'Imana dukomezwa na mwuka wera kandi ikintu gituma turushaho kugira intumbero yuko tuzahabwa ibyasezeranijwe nubwo tukiri muri iyi si tutabona ibyo dukeneye byose nibyo twifuza ariko Imana igenda itumenyera ibidukwiriye ariko twebwe turushaho kugira amatsiko ya kiragiye ngo tuzahabwa Imana ishimwe cyane abataramenye iyo nzira rero Imana ibamurikire umutima wabo Imana nikumurikire kandi nuwarumaze giye wenda yumva hari ijwi rikomanga umutima wiwe yego rimubwira kureka ibyaha yego iri jwi ntakomeze kuri nimira ahindukire hindukira va mu byaha reka izo nzoga reka izo ndaya ntacyo zizakumarira umve ndakwinginga kubwa imbabazi z'Imana uwo mubiri wawe menya ko ari urusengero rw'Imana wowe menya yuko uwo mubiri wawe ugomba kuwukoresha iby'Imana ishaka reka kuwuhereza isi rero numva twabasengera Imana ikabereka Yesu kandi turashimira abari badukurikiye yego twaganiriye neza cyane n'ukuri turabashimira cyane abana b'Imana iyo baganira Imana ibikomeye ubundi baganire n'Imana iza gutera n'abari badukurikiye rero reka tubashimire turabashimiye cyane kandi tubararikira gukomeza gukurikira ibiganiro ibiganiro byacu birakomeje n'ukuri byo kongorora no TV n'ukuri turabashimira namwe abatarakanda subscribe abatarakora share abatarakora like rwose nimwegere ngorora no TV dufite ibiganiro byiza abakozi b'Imana mbo dufite n'izindi nyigisho zitandukanye zizabagira neza n'ibindi byinshi turi kubategurira bizabakomeza muri urugendo ariko twanabibutsa yuko igituma dukomera muri urugendo nta kindi ni imbaraga z'Imana na nuko tuninginga Imana dufite intumbero yego yo kuzahabwa gakondo Imana ishimwe cyane kandi turushaho kwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo tudatsindwa n'uburiganya bwa Satani Imana ishimwe cyane Imana ibahumugisha rero reka tugusaba usenge yego soza unasengera abadukurikiye yego abari bari kumva ijwi rikomanga mu mitima yabo baryumvire abamaze kuryumvira nabo bakomere mu gakiza Imana ishimwe cyane Imana iri mu ijuru turagushimiye uri data wa twese mwiza
Yobu yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Natwe twafashe umwanzuro nk'urubyiruko turavuga ngo mwami Imana tuzagukurikira nk'uko Nehemiya yajya gukurikira, Yeremiya aragukurikira, abo bose bagiye bagukurikira nyamara bahura n'ibikomeye ariko barushaho gukomera. Nta kindi cyatumye bakomera nuko wari kumwe na bugendo bashyigikira, ugendo boherereza imbaraga. Dusabiye aba bene data nabo batarakumenya kugira ngo mwami Imana ubihishurire imbaraga z'umwuka wera zirushaho kuba mu mitima yabo, zikingura imitima yabo yabaswe nibo batabwiye isi kugira ngo bashe gutura mu bayobore. Natwe rero mwami udukomeze muri rugendo kugira ngo turusheho kugira intumbero yo kuzahabwa ibyasezeranijwe tukiri muri iyi si. Ukomeze kudushyigikira, udutize imbaraga kugira ngo turusheho gukomera mwami Imana. N'aba bene data dusengeye urusheho kubagira neza, ikizatuneza nuko twese tuzahurira mu bwami bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.